Yes, karibu. Muraho neza. Bravo. Yeah. Amakuru. Yes. Yeah. Myaka myinshi. Meze neza rwose. Urakoze. Meze neza. Nta kibazo. Mwese tumeze mute? Ariko tumeze neza. Ko musanze mu kazi ni amahoro? Ni amahoro. Cyane. Ni amahoro. Okay, natwe akazi kaba katumereye nabi. Ariko nyine biba bitoroshye. Ntabwo biba byoroshye. Nabatega amatwi. Amakuru y'imezi se. Siko mumfataho cyane tumeze bite? Ese hari ikibazo? Ntabwo bikwiye. Dusenga hamwe, madamu we turi inshuti nk'abavandimwe. Kuba se ari cyo bitwaye? No. None se nicyo kikuzanye se? Come on. Don't touch, please. Listen. Uraje urangana. Ngira ikikugenza apana kunkoraho dukunesha umwanya mba nibereye mu kazi. Ako se nawe tuganire nk'abakozi b'Imana. Ya, nta kibazo ariko urambwira ngo ndimo ndagukora gutesha akazi. Ubu ngewe waje kukureba. Ese ntabwo bakubwiye ko naje kubasura? Ya, amakuru barayambwiye. Meze neza. Ariko nyine twumvikana sibyo? Mvugisha ariko kunkoraho ntabwo biragerwaho. Andi makuru bya Amakuru ni meza. nta kibazo. Amakuru y'uko mwasuye mu rugo narayumvishe. Akora mubyeyi nawe. Gusa narabyishimiye nubwo mwasanze ntahari. Tusigaye tugira akazi kenshi cyane. Akwereka akantu gato. Kuko urumva hari igihe waba unaniwe. Ako sicara, hari igihe waba unaniwe. Hari igihe waba unaniwe, reka nkureka massage. Wese wanyemerera ugasohoka. Okay. Basi reka tuganire. None se kunkorera massage njye nakubwiye ngo uzunkorere massage. Ariko Mata. Umve neza. Ngende mu kazi kanjye, sibyo? Ntabwo nkeneye abantu baza kuncalenginga, please. Bafite amadosiye menshi ngomba gukora, ntabwo abantu baza kuncalenginga, ntabwo mbakunda. Ni iki cyakuzanye? Nihe serivisi ukeneye? Nyiguhe ariko icyo kunkoraho, please. Mbwira, mfite iminota mikeya, nguhaye iminota mikeya kugira ngo tuvugane. Kuba nguhaye umwanya ntabwo bwo kubwira ngo uzunkoreho uko wishakiye. Ni iki kikugenza? Nimba gishoboka nkigufashe ariko nkomeze akazi kanjye. Asira gukora ntabwo byemewe. Umugore turaririmbana, turi inshuti, None se ubaza ikibazo kimwe. Kuba muririmbana biguha uburenganzira bwo kunsanga mu biro ukaza kunkabakaba. Jya umenya ko nagorwa papa Ange. Ako si papa Ngeze? Ese papa Ange, no muri biro yuko papa Ange. Papa Ange. Nitwa papa Ange. Mubwira ndi yanjye se? Ntabwo nyashaka. Okay. Rero ngambwira. Ngo ikintu kingenza. Se basi nyemera basi nyikubwiye kumufasheho. No. Papa, mbabwira ikintu. Basi umva ngo ikintu kimwe cyonyine. Ntanyubahuka nanjye nkakubahuka. Utankozeho. Ijwi ryawe no kunkoraho, please. Ni iki kikugenza? Niye serivisi ukeneye nyiguhe ibindi. Papa, wivunika. Ntabwo ngenzwa na serivisi yo muri mashine. Ntabwo ngenzwa na serivisi n'abari seki. Kumenya amazina y'abana bawe. Cyane ko numva nanashaka ko abana bawe bavuga ngo papa runaka. Cyaka izina ryawe ko ari ryo
nanjye ufiringa iryanjye. Icyo nshaka kukubwira, naje kureba madamu wawe arwaje umusaza. Icyo ni igikorwa cy'urukundo. Yego, ariko n'ahangaha ni igikorwa cy'urukundo kinzanye, ariko kitari nka kiriya naje kureba Toka shitani rya Yesu. aho se nawe Mperutse kurota inzozi. Izo nzozi zintera ubwoba. papa, nibutse ko hari izindi gahunda nari mfite, ariko icyo kintu cy'urukundo ugitekerezeho ko naragukunze. Toka. C'est facile. Ninasezera basi. Murakoze. Bye. Ubitekerezeho. Amakuru y'iminsi ni meza. nukuri ndishimye kuba munsuye pe. Nanjye ndishimye cyane kuba ngeze hano. Yego yego. Amakuru na mama Kariza aheruka hano kunsura. Yego. None nawe uraje. Nukuri ndabikunze pe. Yego, ni byiza gusurana. Umeze mute se mu rugo? Turashima Imana. Amakivi na kivi baraba. Bose bameze neza, usibye utubazo tumwe na tumwe tuza ubundi bikagenda, ariko tumeze neza. Ibibazo byo muri iyi minsi nawe si wowe wenyine pe, ntabwo ari wowe wenyine, ni twese. Ubu nanjye musaza wanjye urabizi ko ari mu bitaro. Cyariya cyameze nabi, ariko nizera Imana ko izamukiza. Nta kibazo pe. Yego. Ni byiza kwizera Imana, kubera ko kuri iyi si tubereho no kwizera, kubera ko iyo umuntu atizeye nta kintu yaba akoze. Yego. Ku rusengero se bimeze gute? Ku rusengero ni sawa, tumeze neza. Uyu munsi twateranye, bigishije ijambo ry'Imana. Nubwo abenshi bataje, ariko ndizera yuko Imana izajya kubakoraho kugira ngo baze mu rusengero bagarukire Imana. Hagati yaho rero hari pasiteri yigishije ijambo ry'Imana. Numva ndishimye cyane, nafashijwe. Ijambo riboneka muri Yohana ibice 3 umurongo wa 16. Reka dusome. Titire iravuga ngo urukundo. Rero haravuga ati ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo agire ubugingo buhoraho. Amen. Niyo mpamvu rero twese twakagombye kugira ngo dukurikire Uwiteka kugira ngo tutazarimbuka. Nukuri nibyo. Amen. Amen. Mwakira ijambo ry'Imana. Nshimira Imana. Imana iguhe umugisha. Amen. Baransuye bazinanyigisha ku ijambo mwiza uyu munsi. Binkoze ku mutima pe. Amen. Turi ndishimye. Yego. Abandi bameze neza. Yego, baraho bameze neza. Yego. Yego. Anje agiye kureba mugenzi wiwe, hari isomo tumva neza uwo mwana azi cyane. Agiye ngamusobanurire. Yego. Yego, papa we nawe avuye hano mu kanya, sinzi umuvandimwe agiye kureba. Urumva ndi hano mu rugo nyine njyenyine. Dise nirungu ryakwishe ntiwareba. Ariko nta kundi. Nayibonye buriya. Reka da. Cyane nayibonye. Nose papa w'umwana araza ryari? Ntabwo ndizi, ariko ashobora gutindayo. Ashobora gutindayo, araza nimugoroba nyine. Yego. Yego. Hanyuma se andi makuru y'ubundi buzima busanzwe umeze neza? Ndaho nukuri. Yego. Ariko hari ijambo mfite ku mutima wanjye, navuze ati ngo umunsi umwe nzarivuga. Reka da. Ni ukuri. Kangiza amatsiko. Amatsiko ni ukuri. Ubwo rero iryo jambo nta rindi. Naragukunze. Naragukunze ntiwareba. Umva,
ntabwo njya nsinzira. nari nzi ko hari urukundo rusanzwe mu rusengero, none ntusinzira. Ntabwo nsinzira kubera ko uri mwiza, umusatsi wawe ni mwiza, n'itaye yawe ni nziza. ariko narisoni ntabwo papa ke babaye rwose winteye. Mu by'ukuri pe naragukunze. Yego se yawe ndanyuzwe. Yego uremeye se nawe? Erega niyo bigoye gusubiza. Biroroshye ariko mwana we biroroshye. erega iri jambo rero riragora. Yesu ahageze itambukira Perezida ni karibu. Karibu Yesu. Yesu nahabwa icyubahiro. Ni karibu. Murakoze. Ndabashiwe. Muraho mumeze neza? Muraho. Amakuru yanyu turi hano. Ewe kadushimira Imana ko ugeze mu mahoro. Mwami Yesu turagushimiye ko duhaye aka kanya muhimbazwe, tugushimiye ko uruhande rwacu mushimye. Urakoze duhaye abahitsi, urakoze urakoze data perezidante wacu ageze hano turagushimiye. Ubanye nawe mu nzira urakoze turi amahoro, twese twaje kukurinda n'uhimbazwe. Udasuhujwe nawe Nimero umugisha kuko niwe atagera ngaha mu izina rya Yesu. Mwami rero nagushimiraga ko umushoboje kugira ngo nuhimbazwe, nunyemerera aya masaha ibiganiro tugiye kuganira, umukara w'Imana bibemo urukubane natwe mu izina rya Yesu Kristo. Twe nta kintu twakwishoboza, ariko turi kumwe byose birashoboka. Twe duheje n'imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu. Bangu rero komeza ukaze kano tegeke mu izina rya Yesu Kristo wabambwe. Amen. Amakuru y'imeze neza nishimiye kongera kutwakira. Nk'umudiyakoni umukozi w'Imana uhagarara hariya ku muryango uhereza abantu ikaze mu nzu y'Imana. ubwo urumva twakundana urukundo rwo mu isi rutarimo urw'Imana. Yewe byaba ari hatari, ndumva bintunguye ukuntu pe. Mu by'ukuri naragukunze nkurikije n'agatayi kawe keza. uzi ko ntayisoni. Mu by'ukuri pe umeze neza cyane. Yego se hehe ndabikunze. Ahubwo se batari bazi nta kuntu twajya kwiyaranja. Kwiyaranja? Yego tukareba ukuntu twakwigenza. Awe urasigira ngo ntiwari hafi, baretse tukabipanga ikindi gihe. Ikindi gihe ni kure cyane. Urakoze kungira inama ndetse no kumbwira ibyiza byo gukorera Imana. Kandi ukuri ndagushimiye ko no ku murimo, mu matangazo utuyobora inzira nziza ugira gute, ndagushimiye. Ngiye kwigomwa isaha imwe ebyiri ngiye mboneka. Ako se rwose ubonewe bakomeje kuganira sinakwakira mbakirize iki?
imbaraga yego rwose nkajya ariko mboneka. n'ubundi buriya nkatwe tuba turi abayobozi gusengera abandi tuba turi kumwe, byo ni inshingano zacu. Yego. Rwose tuba turi kubasengera. nanjye mu gusenga ndimo neza ahubwo ikibazo mu kuririmba ariko niyo mubonye nanjye mbona nta kibazo uba uhagaze neza nuko wenda utaboneka, ariko nongeye kwikubita agashyi ngiye kuboneka kuko rwose mba mbibona. Ariko ni byiza ahubwo se ko umwuka akuganirije Imana igasubiza gusenga kwanjye, kuba nakubonaga nari mpangayitse cyane, ariko buriya urumva ko Imana iransubije irakoze. Ngiye kuboneka ngira ngo nguhamagare nkwibutse gahunda zose nzikubwire, hanyuma nawe ugerageze uboneke dukore umurimo w'Imana. Kari umenya sinzi kandi koko nawe nigeze mbona we kandi gusuhuza yewe ndanamukumbuye. buriya arasinzira araryamye yo akunda kwiryamira, mpamvu anabyibushye umwana uri ukunda gushimye ko muri amahoro. Hanyuma Kariza rero nakamukuze kumusuhuza, ndamusuhuza dore ko nawe ukunda kubi ndagusuhuza rwose, kandi uzamugore tuzaze kumusura, aragukumbuye muganire. yego muri vakansi nzamugusenga ariko nagera mu rugo hakiri kare rwose nsengera Imana imbaraga. Mana yacu data twese mwiza, Mana nkuru, Mana yo kwiringirwa, wowe wera cyane kandi ukiranuka muri byose, wowe wambaye icyubahiro no gukomera, uri hejuru ya byose ntuhimbazwe. Warakoze ko watugabiye umurimo wawe, warakoze ko waduha agakiza ku bantu bishimirwe. Aya masaha rero ndagushimiye ku bwa mama Kariza, ushimwe Mana ko wamuha umugisha w'akazi, kandi mwako kazi akora akaba agakora neza, ariko nyiribihe n'ubu ngubu afashe umwanzuro ko atazongera kubura mu murimo wawe. Ibyo nabyo ndabigushimiye, mbiguhereje icyubahiro, kuko Mana najyaga nibaza ngo mbese kuki ataboneka, nkagira ngo wenda n'akazi afite karamuboshye nuko akora abantu bamugora, ariko ushimwe ko wamuha akazi yigengaho akaba agiye kubigira neza, akajya aboneka no mu murimo wawe. Ibyo ndabigushimiye, gahunda ushimwe rero, kandi sigarana nawe ndagiye ntukaba yajya amubwiriza, kandi ni ukuri umugirire neza na Kariza umurinde, icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu, amen. Kandi rero nuko tubona undi mwanya urambuye tuzagaruka, ni ukuri yasabwe umugisha. Kariza umusezere. yewe ndamusezera. ariko ndabazi njye mbura gukorera amafaranga, mbure nje guseba, nje mu mirimo. jya uboneka mu mirimo ugire gute? bazangaburira se? ubu se ariko ngomba gukomeza nkabiyoberanyaho, ahubwo ndaje no gutwara ingendo. Icyakora nimara kubona uriya mugabo, nimara kumubona, umva by'abarokore, ariko nakavuze ko nzahindura idini cyangwa nkagenda nkajya ahandi, ariko n'ubundi ni ukuva hamwe naho ngiye naho nkabisangayo. yewe wayera we, ariko uriya mugabo we oya nako undi mwibekana nabiri. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Jesus loves me. He